umugabo na Petero mu ijuru. Umunsi umwe rero kabaye nk'uko bisanzwe nyine, umugabo abageze atya abarapfuye, abavuye mbye rwose arashya akaguru. Noneho ageze ahandi nyine ku muryango munini cyane, haba hari umurinzi, ahasanga wa mugabo uzi ku izina nyine rya Petero, uwo mugabo nyine uyobora abantu ujyana abapfuye ubereka aho bagomba kwerekeza. Uwo mugabo tukaba tumuzi nyine ku mazina ya Petero. Nuko Petero yereka wa muntu amuhitishamo aho yifuza kujya, arabanza amwereka muri purigatori. Wa muntu ahakubise amaso asanga impinja zirira, asanga ziranya, ziraruka, yemeze ko biteye isoni bibabaje cyane atakwifuza kurebaho bitewe n'isesemi. Atangara ntabwo najyaho Petero. Petero arongera amwereka ati rero ngahariya mu ijuru. Asanga mu ijuru bari muri za nda, bari mu ijuru za nda kuramutsa Mariya, Imana n'isengeze mu ijuru. Mbese n'andi masengesho menshi cyane, ariko nyine hakonje cyane, abona mbese atabyihanganira. Abaza Petero ati mbese ni ahandi? Nuko Petero amwereka muri mu muriro utazima. Ahakubise amaso asanga harashyushye, arebye abona ibyokezo biriho mbese za boroshete, abona nyine abantu barabyina baracyeza, abandi baranywa inzoga z'amoko zose, abandi begetse abagore ku bibambasi ku bikuta barakora amahano mbese barakora ibyo bishakiye, abandi barabebeza mbese bareba za videwo zo gusambana n'iz'ukoza soni, mbese urusaku ari rwose mu mpande zose mbese utareba. Muri ako kanya umuntu agiye kubona abona nyine bari kari muntu araguye, mu kandi kandi akabona ikibombe kirisutse, buri kandi akabona ikintu mbese kirasanzwe kirabaye, mbese ibintu byose ari ugutabaza gusa. Ariko cyane cyane agashimishwa n'uko ibintu byose yabonaga bishyushye, mbese ibyo bikamushimisha cyane abonye byose bishyushye. Nuko wa muntu abwira Petero ati urakoze kunyereka hano, igendere aho njya nahageze. Umuntu yigira mu muriro awita ijuru abonye ari uko nyine ngo hashyushye. Ngaho rero nimugire amahoro ya Kristo. Bakunzi ba Bushake TV, ntabwo twifuza ko mwazajya mu ijuru nako mu muriro, twifuza ko mwese mwazajya mu ijuru aho kuzajya mu muriro nyine utazima nkaho uriya mugabo yagiye. Nibutse ko n'ubundi ni saa kumi n'ebyiri za nimugoroba, nibutse ko subscribe ariko kano karenga mujye ubasha kuba natwe umunsi ku munsi. Ciao ciao. Warangiza ugafata imita ukanandika imita y'umutere y'ibi bigaragaza ko n'ikintu kimukoreye kuko n'undi musore agomba gushaka gukora mu minsi iri imbere. Warangiza ukamuhana akabizu n'akabizu byose, akabizu uko nsanzwe nkamwe nta kibazo rwose, uyu ni ikibasumbana, ntacyo azambura rero kuri kumwe nawe.